amavuta atsikamira amateka ya bwabo, amavuta atsikamira amateka y'uwacumbikiye akandaza muri wese, umutware we yabyuka mbona muri wese, gise nguri muri wese, ngasoka nkicara ku rubaraza, akajya muri toilette agakora ibyo akora keranja, akongera agasoka agakinga haguma muri wese. Ayo ni amateka. Iyo uzi ko umuntu ajya muri korari basa amateka kugira muri korari musa no gushaka umugore muhuje amateka kubera amateka. Uzi ko nagiye kwandikira korari ya mbere bagiraga amajeste, uri kubyumva, hajya mbona bazajya bamanuka ngiye ngahura nabo bavayo. Rero bafite indirimbo yavuga ngo ngabiseri bakatiye ariko hajya mbona kuntu bakatiye ariko hajya mbona nzajya mpura nabo bavayo. Urumva ndebye y'urubyiruko nyoberwa, niba ndi umusore niba ndi umusaza biranyobera, nyoberwa icyo ndicyo uburahuge murahonge. Ndebye ya mbere yo bari abantu bakuze, mbona nibya mitanjya mu abariyo nandiki kandi zose zari zitondo ukuje wambaye no wabambaye kamambiri zidasa yari bato ntawe ubijyamo, kuko amateka yo yigaragaza nk'uruhara gusa. Amateka yigira nk'uruhara. Burya amateka ni nk'inkorora, amateka ni mu muhanda w'ibitaka, yo aratumuka, mbega avuga mbere yuko uvuga. Nyamazu ntigeze mbona, ngira ngo nahanga amavuta ngejeje, arambwira ngo komeza urugendo. Nkomeza urugendo ndenga ikabuga, ndaza ngera ku murindi, ndenga umurindi, ngeze kuri ku cyamitsingi, sinazamuka ikanombe. Amavuta arambwira ngo urwego nturarugeraho. Amavuta amenya urwego rw'umuntu, arakubwira ati wikati kanombe, wowe zamuka gutya gusa. Amavuta amenya aho ugana, amenya aho ugana, kandi amavuta abazi ikibanza n'igikurikira. Ushumba amavuta amenya ikibanza n'igikurikira. Ntiwari gukata igikanombe. Ndazamuka ngo ngere Remera neza mu Giporoso. Ubutumwa bwese Kristo bwanditswe na Yohani igice cya 3, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, ukabwiriza mu isengesho kandi ugasengera nabo umaze kubwiriza. Rero bakumva ivuta ufite, bakumva amavuta, bakumva n'ijambo uri gusengeramo, ubutaha bakaguha iminota 3 yo gukingura. Rero nkuko bisanzwe muri iyi minsi y'ibyumweru 2 twahisemo ngo amavuta akandagira amateka, utera umuhati mu rubibi, amateka nayo agashyiraho imbago. Ako mwimbere abizi ko harimo ibibembe by'amateka. Amateka arakanyago uri indege mu amateka ni mabi, aragatsindwa. Ubyara umwana wamubyarira mu mateka ukamita mbarimo mbari. Mufite amateka yo kubumba amategura, mbumbira umudugudu tutuye. Amateka urayazira kandi nta kintu utakoze kugira ngo atakuba. Itanu nabaga ndi umukire darakubita imitwayo mateka, asekuraga mwayo mateka. Amateka arakanyagwa. Bambaza ngo ari kubundi ukora iki? Ndi umunamba. Ukora iki? Ndi umunamba. Nakuka karikara nge nguri iki? Ndi umunamba yewe nozi moto. Amavuta akandagira amateka, nshaka kumva amateka. Ibintu umuntu yamenye. Amavuta akuraho amateka twanyuzemo. Ndafashijwe we! Amavuta akandagira amateka. Afite amavuta bamukoraho bakanyerera, ibintu byose biranyerera. Mavuta wihangane, hari ibyo umuntu aba yiba. Amavuta akandagira amateka yo kwasonanyo, kubera ko amavuta y'Imana kuriho yakandagiye amateka. Ayo ni amavuta atsikamira amateka. Yesu paka abantu bafata miliyoni nkumva n'intuza, burya niho namenye ko amavuta akandagiraga amateka. TV tupite TUT amen nakame TUT. Nshuti z'Imana bakunzi ba TUT Ministry bajyananeho ubwuzu TV twese hamwe, aho dukora bya bikorwa by'urukundo, umurimo w'Imana, gusura abagowe, kandi muziki intego ya TUT tubagiraneho ubwuzu twese nuko tubasanga aho bari tukabaruhura, tukabamara intimba, nkuko nawe yicariye ugira ibintu ushyiraho ukareba. Nkuko rero burya ijambo ni ijambo, kandi ijambo iyo nyiraryo atari hayijabo iramujabika, ugasanga ajanduriye isa idakwiriye. Muri icyo cyubahiro cyiza dufite kandi dushima Imana, hari umugabo wiyemereye ko uyu munsi ari bugaruke. Nagira ngo ngushimire ko ijambo ari ijambo wawe. Murakoze cyane. Kandi iyo uhaye ijambo agaciro riguha ijabo.
utagarutse waba ufite igini. iyo uryambuye agaciro rirakujajabye Rirakujajabye. ukazabana n'injajabye ugataganga. Shimiye rindi icyo twavuze ikakirindira muri ikatubyutsa tukaboneka amahoro. Imana iguhe umugisha rero cyane cyane ndakwakira watuzana n'umutumirwa. Ntabwo ndivuge byinshi ni kwa kundi muzi ko tuba tubaganiriza inshuti zanyu TUT. Njye ni Pastor Nambazi Jean Baptiste hamwe na Rodrigue umukozi w'Imana turi kumwe. Theogene turakwakiriye we mu rugo. Ndishimye cyane Pastor Theogene niyo Nshuti Inzahuke. Inzahukire ntabwo yaza mu kiganiro cyitwa ngo amavuta tsikamiye amateka ibure kutaza n'indi nzahuke ngenzi. Ni ukuvuga ngo izi ni inzahuke zazahajwe n'amateka zije mu mavuta tsikamira amateka kugira ngo tuzahure abandi banyamateka bazahajwe n'amateka. Amen. Ndakwakiriye mu kiganiro cy'amavuta tsikamira amateka. murakoze cyane. Reka ngufashe mikoro wumve uko bimera. Ibi nabyo biri mu masezerano. Haleluya. Murakoze cyane. Nitwa Musonera Jean Baptiste, mwene Kabutura Dominiko na Nyirahavuga Imana birata Kafurere. Ntuye muri uyu mujyi wa Kigali, ndubatse ndatuye ariko mvukira ukumbera Isake, aho amateka y'imibereho yanjye yakunze kugaragarira. Ndashimira Imana ko munyemereye kuboneka muri iki kiganiro cy'amavuta atsikamira amateka, agakandagira, agacyonyura, agahonyora, akaribata, agasetereza, akavanaho, akagira inyundo yitwa kinubi. Twisenga ibyo yakoze biracyahari. Turakwakira. Mise nibuka muri aho ngaho mise nibuka umwana w'umusore witwa Dawidi. Amateka yamukuye mu rugo iwabo ajya kuragira intama, kugera naho se asubiza Yesaya aramubwira ngo ariko hari akandi kana kaba mu ntama. Urumva amateka anagutuza. None aho masimbuke tumureba agemuriye bene se. Nubwo agemuriye bene se ku rugamba, nubwo atumwe na se ngo ajye kureba bene se, ariko ajyana ingemu yambaye amateka ngo bakimukubita amaso, wagahunguje gukora iki hano? Twadutama twasudusize baramurebera mu ntama, ariko data wa twese arimo aramureba we ari umwami wa Isiraheli. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Haleluya. Byari bihagije gusa kamavuta tsikamira amateka y'udutama ari ukwica Goliyati. Bamurebera muri sukuveri y'amateka adahinduka. Ngiki sukuveri bivuge mu cyaro y'amateka adahinduka. Bamurebera mu buzima budahinduka. Mu buzima budahinduka. Ni Dawidi ukwiye kujya mu ntama, aho intare n'idubu biba bizamwica atapfa. Kuri bose baramemushoza, nta kibazo, nta gihombo, ariko ninditoke tarazi ni enefora we ego esi edronema peforas ni wizara si ego. Icyo nkundira ijuru iyo rikingutse rero, iyo rikingutse imitima y'abantu igashyikira aya mavuta yatsikamiye amateka, bagasanga nta wundi muntu wabikoze. Si muyomba, si wonkere, si tonto, si bofu, si uwo mwiganye, si mwene wanyu uri mu mahanga. Ni amateka gusa, ni amavuta atsikamira amateka. Imana ikagukura aho bagushyize, ikaguhagarika aho bakorera, bakavuga ngo Uwiteka niwe Mana. Ndabyumva. Uwiteka niwe Mana. Erega burya uzi yuko mutumye nibuka ibintu byinshi. Uretse gato nyakubahwa mushumbuzi kuri mwarimu wanjye mu ishuri rya Bibiliya, bitumye nibuka Pawulo yandikira umugabo witwa Filimoni wari umukire, ngo yamwandikiye ari muri gereza, agiye kumwoherereza umwana yabyarije ubutumwa muri gereza witwa Onesimo. Uyu mwana agiye gutaha asubira mu rugo, uribuka ko yafunzwe azira ubujura.
mubo yari yarazengereje hari harimo umukire wari utuye muri karitsiye yitwa Filimoni. Navuga ati rwose Paulo wambyaje ubutumwa mushumu wanjye nubwo turi muri gereza, igihano cyane ndakirangije, ngiye gusubira mu buzima busanzwe, ariko abantu ntibambona nk'uwagororotse, noneho byiyongereho no kwakira agakiza, barambonera muri ya mateka y'ubujura ya kera. Murabyumva? Paulo aravuga ati rero mwana wanjye, uretse no kuba waragorowe n'amategeko n'ibihano wahano, ariko nakubyaje ubutumwa bwiza, uhinduka icyaremwe gishya. Nk'uko birivuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba yahindutse icyaremwe gishya, bivuga ngo amateka mashya araza agatsikamira ya mateka yo mu byaha. Kandi nyirambere yuko nkomeza ndagira ngo mbibutse ko buri muntu yitiranwa n'ibyaha akora. Umujura bamwita ibandi, umugome bamwita umunyamujinya, umunyamahane, umusinzi bamwitirira izo anywa, iyo unywa urwedesa bamwite yewe, iyo unywa siruduwiri bakwita, hari n'izaje zitwa utuginga. Ubwo umuntu unywa akaginga bamwita iki? Umuginga. Uri kubyumva neza? None uyu mwana w'umusore yari yarahuye n'amazina ahwanye n'ibyo yakoraga. Baramuga ati ubwo ugiye gusubira kwa Filimoni, ubwo ugiye gusubira mu murwa, harimo umukire twa Filimoni, afite abagaragu, niyo wamukwepa, niyo wamwitsimba abagaragu bakugwaho. Reka nkwandikira urwandiko rugenda rutsikamira ya mateka, rugenda rutsikamira ya makuru. Oh, haleluya, Imana ishimwe. Nkurikira neza ngo bamubonye rero abagaragu, ariko Simoni aramukunze. Iyo wamaze guhabwa amavuta atsikamira amateka, utambuka wumva nta kibazo. Ngo yagiye na confidence n'iretire ye, ahita agenda komanga kwa Filimoni. Bakuyeho akaryango, burya hari imiryango bifite akantu babanza gukuraho. Bamurebye babona Onesimo, bamubona bwa bujura, bamubona ari gutobora amazu, bamubona ari ikinyendaro, bamubona yigatoroka hitana imbaho z'abandi kubigiye kumbaho bihangane n'amatusha ukuntu bayatsimbaga munsi y'ururimi. Ubu hari abana bigira ku makreyo n'amabike bataza amatusha icyari cyo, no kuri projecteur hari bareba hari naho nibamenya ko Onesimo yibitseho urwandiko. Ntago bazi icyo tubitse. Ese mushumba, kumbe burya urwandiko icyatumye Imana ima karite jaune yanditse mu mazina ya Musonera Jean Baptiste, ikampa icyangombwa cy'ubutaka cy'inzu, kumbe n'urwandiko rugenda rutsikamira ya mateka. Kiri Kigali Nyarugenge City. Mureka gato nimwebwe nzanye inzandiko none namwe mutumye muzana izindi. Rero uretse nge n'urwandiko rwo kubika, ubu dusigaye tuzibika online. Uburandika ukandikira ushaka service akagusubiza online. Ubu nanjye ndumwe mu bafite autorisation de bâtir, cyangombwa kikwemerera kuba mu gikubutaka bw'u Rwanda. Itondetse mve kandi kitariho inzimwe amadepartement, kubera ko ubutaka ni bunini. Ugomba gutuza imiryango. Umukozi w'akarere, engineer w'akarere, iyo yaje kukugira inama ari gusura ubutaka bwawe waramwandika, kubera ubutaka ni bunini, urabusaturamo kabiri kugira ngo butabwangiza cyangwa utuzemo imiryango 5 departement. Ayo ni amavuta atsikamira amateka ya bwabukode. Ayo ni amavuta atsikamira amateka bavuze ko imfura zapfuye basangaje wanjye bakavuga ko nta cyasigaye. Ayo ni amavuta atsikamira amateka y'uwacumbikiye akandaza muri wese, umutware we yabyuka mbona muri wese, gise nguri muri wese, ngasoka nkicara ku rubaraza, akajya muri toilette agakora ibyo akora keranja, akongera agasohoka agakinga haguma muri wese. Ayo ni amateka. Iyo ugeze kuri izo nyubako zanye, ntago urindira kubazanga ibyangombwa bye papuro hanyura
ikintu cy'igishitingi bagikora ngo barakempima kinini iki uko inzu imeze ishushanije yabyo enjeniyeri uri kubaka iyo nzu kontakite ye nyiri icyo gikorwa kiri gukorerwaho kontakite ye emeri ye ntabwo baha enjeniyeri si ngombwa ngo azahamagare ngo we wamuyede ngo ngiyo nzu muri kubaka ni yande oya hari aho agomba kubiso amavuta ayiwe mana ushimwe amavuta atsikamira amateka ubu buhamya iyo tubutanga ntago ari ukwirata hari abandi bazahaye icyatujanye musonera ni ukugira ngo dukomeze abazahaye kuko njye uri kuvuga ibingibi nasohowe mu mazu njye uri kuvuga ibingibi naganditse ku muhanda njye uri kuvuga ibingibi okay kirangize twitahe uko biri kose Yesu ni umwami kugira ngo inzandiko mukomeze abandi bazahaye ubundi kino kiganiro cyitwa amavuta akandagira amateka atsindagira amateka nje ndi mwiyereko ijwi ry'Imana ryarambwiye ngo hari abantu bakijwe ariko bihebye hari batagira icyerekezo tuzanira ijambo harije mwavuze nzandaceceka nuvuga ngo ubundi amavuta akomoka umwanzi ni hakomoka amavuta azakuzamura abite mu nshuti zawe wanyemereye niyo mpamvu muri minsi ndi gufashwa na Bibiliya amavuta akomoka ku mwanzi wawe mutumye nibuka umugabo witwa Morodekayi wambare ngo nkajya kwa Dawidi reka twumve kwa Dawidi mushumba kugira ngo ntibashyire muri frame nagira ngo mbafashwe mbakurure munezerwe kuko amavuta yanyu arakomeye nubwo ntabakire ko cyose ndabavuga ndabizi urumva bamusiza amavuta kubera agaciro k'amavuta nitwa Teugene yitwa musonera fatira oya hari ibindi bivugira yes agaciro k'amavuta ndabizi pastor urumva noneho kugira ngo mwumve ngo pastor yari iki yari nzahari oya yari ikimbe nyumbere yari mayibo Teugene mayibo umunamba inzahari oya umva imfubyi imfura zarashize ngo wasigaye ntago ari ifura babikubwiye imbobo umva ayo mateka umunamba oya buretse umva ayo mateka genda turi kujya gusura abanamba bakoranaga bamubonye buri wese ayoberwa izina rye ahubwo yibuka pastor avuga ati pastor wacu noneho aho nari nicaye ninjye wari ugiye mutwaye mu modoka ye nicaye kuri vola noneho we asohokamo agiye gusuhuza abanamba bakoranaga noneho bakajya baza banyijya bambwira ngo iyi ni imodoka pastor ni imodoka ye ngo ubu yamenya kwiyeza ko kera yogerezaga ahangaha ahubwo ni urwo rwego ntago rukirurwe n'ubu ni pastori reka mbanze manuka amateka pastor mayibo yego lasta umusinzi umubyinnyi muri za boate imbobo iganjika umukene umutindi winjira mu rusengero bagakikira amashakoshi oya mpusha we ntabwo nacuruje naraguze ni ugupusha pusha ni ukugura umupusha ni ucuruza amaze kuba 9 komezaho bajya mu rusengero bagakikira amashakoshi nasohoka uri ku muryango akamubera ngo yumve ko nta kintu cy'abandi njyanye ukagira ngo ni urukundo naho amaragenda akanda yumva ko nta kintu cy'abandi njyanye uwe niwe ndi kuvuga none pastor usezeranya akabatiza umanyura umugati utanga igaburo aho nta hantu utagera weho ntabwo byakora ubu uri muri kilometero ni kure ubu uri hehe muri kilometero ntabwo babinyemeza no gushyingura ntabyo yiyemerewe cyetse kuririmba ndiyo gusa karirimbana n'abandi ndirimbo mu gitabo kandi nabwo karimba uko nguhaye umwanya uvuze kuririmba ribuka kandi bushumba wari uzi ko umuntu ajya muri korari basa
amateka kugira ngo muri korari musa no gushaka umugore muhuje amateka kubera amateka uzi ko nagiye kwandikira korari ya mbere bagiraga amajeste uri kubyumva hajya mbona bazajya bamanuka ngiye ngahura nabo bavayo rero bafite indirimbo yavuga ngo ngabiseri bakatiye ariko hajya mbona kuntu bakatiye ariko hajya mbona nzajya mpura nabo bavayo urumva ndebye y'urubyiruko nyoberwa niba ndi umusore niba ndi umusaza biranyobera nyoberwa icyo ndicyo uburahuge murahonge ndebye ya mbere yo bari abantu bakuze mbona nibya mitanjya mu abariyo nandikiye kandi zose zari zihari ukuje wambaye no wabambaye kamambiri zidasa yari bato ntawe ubijyamo urumva buri muntu waba wahindurije umupira buri muntu none nazaga n'ipantaro yanze kuma nkicarira ibiganza kuko burya ipantaro ifurwa nijoro yuma mu byiciro ibanza hepfo ahagana ku mifuka agatinda kuma kandi uri buze kuririmba muri niba turi none nambaye costume ijire karuvati ishati sengera imbere haleluya aho winjiye telefone ntabwo bayigutwara yose ni amateka contact telefone ubu sigaye nkoresha na 4G ema internet yo duhuye na amayinite ufite n'abategeye turi kumwe tuzirwa ubura amayinite ndahita nkukonekita kuri 4G ayo ni amateka amavuta atsinda atsikamira wajya gukoresha inama imbaho munahanganya no gutumiza inama uri mushumba mwicara ukayobora inama uravuga ati umva ntago bigoye uravuga ati itano rirangiye irindi tangazo abagize inama nyobozi musigara ko konyine wiraho ngo musigare abagize inama nyobozi noneho uzahamagare nka batatu mu rusengero babwira ati musonera akeneye batatu hanze ntago byakunda ariko nge abagize inama nyobozi musigara bagasi bose bagahagurukira icyarimwe amavuta atsikamira amateka nero uzibwira korari ati korasi muyireke muriri muyireke muhaguruke muririmbe muyireke kandi bararepese cyangwa muyiteresha cyabongeje indi musa twagiye mu mavuta kurenze reka tugaruke mu yashoboye urumva icyo nashaka kuvuga gatoya narishatse kubabwira ukuntu amateka afite ukuntu akora bamusutseho amavuta atari ku bushake bwe Dawidi bayamusukira mu rugo noneho bene se na nyina na bene wabo amavuta y'ubwami barayatwikira pe kutwikira barapfundikira oye barayagupfundikirana amateka araza arayapfundikira nk'umwana w'umuhererezi ufite indi gahunda burya mpamvu avuga ngo umwana wa karindwi bakamuzana nyuma hari ibindi bibazo tuzavuga kera twitonze muri Bibiliya ndashaka kumvira ijambo bamusubiza kuragira kandi umwami ntaragira baramuragirira kandi ubwo afite isezerano afite amavuta yasutsweho ise na nyina n'abahungu bagira gute bararipfundikira nturi buzamuke amateka arakanyaga nihuse ngarangije ajya no kugemurira bene se bamwe bavugaga ku rugamba umwami baramugemurira arabagemura cyangwa baramugemurira bafata amavuta y'ubwami barenzaho igikanzu cy'ubuhererezi korera impamba agenda Imana iti we twari iyo mpamba igituma umenyekana kiri ku mwanzi ukuri imbere nicyo rashaka kuvuga iyo hataboneka Goliyati ntabwo amavuta ya Dawidi yari kuzapfa amenyekanye hamwe wacu yavuze ngo hatabonetse Hamani y'umwagage ukomoka hepfo iyo ngiyo watambagiza ufana ntabwo bishoboka uko ni uvuga uko uwo mwami akunze agomba kwambara icyo nicyo nakubwiraga nyine n'ubundi nagira ngo humve neza muhinjire wumve ukuntu amavuta ya musonera ntabwo abitse ku mudamu wawe ntabwo abitse kuri Ntambabazi mwuzuye ntabitse kuri Theo ahubwo abitse kuri gice aduyi wawe naho ngo dore kuri ishyano usubirayo kumbe ngo barimo arumva ubundi hari amavuta uhabwa uba waragenewe guhangura ikintu Goliya ati kuriya n'indi ubundi ibi nagira maze mu byumve Theo mu byumve amavuta y'umukristo abitse ku mwanzi w'umukristo
kumwanza umukristo ndagira ngo nagira mbagare muhumure ndatubaza gufashwa cyane ko nanze ko twataka abantu banze babyumve kuko we yari umwami ariko bamujyana ngakajya acuragana sha umwami aracuragana koko ese ubwo mushumba ubwo wenda tukiri aho ngaho ubwo twashaka ntitwabwira abantu nk'abantu babakebura bakamenya uko babana n'abantu tukababwa ngo nushaka ujye ugenda gake mu bantu uzirikana ko bamwe mu bwinshi bwabo mu bantu ifoto idahuye n'umwirondoro nta nubwo banabihuza ko ntibabizi kuko amateka yo yigaragaza nk'uruhara gusa amateka yigira nk'uruhara ubu burya amateka ni nk'inkorora amateka ni mu muhanda w'ibitaka yo aratumuka mbega avuga mbere y'uko uvuga ariko amavuta yo aragenda akibika ahantu mana amateka gasakuza ndati mvati mubwira ati je idubu narayicaga nankaswe rutuka Imana umunyamavuta hari ukuntu yinjiramo abwira Goliyati mvati je nkubwire n'ukuri je ntabwo naguteye ndi umuhererezi ingabo zatinye umwami yatinye isi yatinye nguteye mu izina ry'Uwiteka iyo wasuzuguye umunyamavuta ntajya agaragaza icyo ari cyo ahubwo amavuta niyamwerekana ngira ngo soze musone atubwiye we amateka biterero niwe uyu musonera muri ko mukozi w'Imana cyane nawe afite ubundi inzara ziramenyana bahaye rugari sinongera ndashaka kuvuga mu bihe buretse ni njyewe bugenda kumanuka sibyo mpereye ku mavuta yitwa ikoti costume mbere yuko iri kote riza nambaraga igisarubeti gifite indumane hano zigera ubwo zisaza ntizongera gufata nkajya ngenda igitsembatsembe cy'imbere n'icy'inyuma kimwe kigira gutya ikindi kigira gutya nuko najyaga ngenda hanyuma icyo gihe hari izina banyitaga kigubanya kigenda gutya babona ntirihagije banyita mwenge ntumbaza aho bakuye mwenge ibyo ari byo nawe reka mbasobanure indumane zawe zaracitse nimukarushya abantu nukuri kw'Imana nta cyari gutuma batakwita mwenge komeza turacyari ku mavuta ku mateka yabanjirijwe n'amavuta y'ikoti hanyuma muri ayo mateka ameze gutyo umuntu wese waciriraga uburozi bwo kuroga yaheraga kuri genga kuri test arebe niba buzakora hanyuma umuntu wese wibaga muri quartier ninge wafatwaga kandi ibintu byagiye naho yabimbwa yanyuze mu murima bafataga ikirenge cyanjye bakakigira mu majanja y'imbwa paka bihuye baragikubitaga amagufa akameneka paka bihuye nuvuga ngo amateka y'ubuzima bwanjye yatumye ikintu cyose cyitwa ikibi kibarirwa kuri jewe twagiye tugeze ku mpeta kugira ngo ube umugabo gusa isaha wiyiretse navuze impeta nyibike muha wiyiretse nayo turayiza ubonye tujye reka mushumba tuve mu mateka ya Bibiliya uzi ko kugira ngo nambare impeta narambagije Mukamurenzi Chantal wa Semayoga na Nyiranjara Semayoga akaba umusara utwara ubwato mu Kagera aho ni rukumberi muri Sake ndamurambagiza abankoshi 30 ndayabura kubera amateka kugira ku rwego umukobwa asarura amasaka amamimi imifuka 2 ngo nyigurishe nshaka uburyo nabona inkwano uwo nyine uri kurambaye uwo Mukamurenzi nari narasabye narerekanwe ndasaba mfatiremo kugera ku rwego umuryango uterana abanca 15 amateka tuma 15 ntayabona barayagabanya amateka tuma 15 ntayabona ariko amavuta atsindagira amateka barishi ankura ikibunga Isake rukumbere aramanukana ngeza aho bitira ubona ku isoko aranzamukana aranzana angeza aho bitira ukoma anzamukana hejuru nzamuka kanshira ngera ku matara nzamuka hejuru nisanga ngeze neza ku cyasemakamba amavuta arambwira ngo ntukomeze umanuka ku rusumo ahubwo uziye Kayonza kata mpita nkata Kayonza amavuta kwereka ayo ni amavuta anyereka inzira ntateze ngeze Kayonza amavuta nyangira gukomeza iyo mu Mutara ahubwo ahita ambwira ngo komeza uci Rwamagana ko numvaga winjiraga umujyi ngo ngere Rwamagana amavuta arambwira ngo komeza mpita manuka imusha
ngeze hasi Nyagasambu amavuta arambwira ngo sawa hari n'ahandi ugomba kugera nisanga ngeze Rugende ya kabiri nzamuka ikabuga mbonye amazu ntigeze mbona ngira ngo nahanga amavuta ngejeje arambwira ngo komeza urugendo nkomeza urugendo ndenga ikabuga ndaza ngera ku murindi ndenga umurindi ngeze kuri ku cyamitsingi sinazamuka ikanombe amavuta arambwira ngo urwego nturarugeraho amavuta amenya urwego rw'umuntu arakubwira ati wikati kanombe wowe zamuka gutya gusa amavuta amenya aho ugana amenya kandi amavuta abazi ikibanza n'igikurikira bushumba amavuta amenya ikibanza n'igikurikira ntiwari gukata ugikanombe ndazamuka ngo ngere Remera neza mu Giporoso nsanga imihanda imanuka umwe ujya Kabeza irambwira ngo ntujye Kabeza kuko waba werekeje za Samudu mbona kandi gahanda kazamuka gaca hejuru kakajya hejuru ukomeza za kuri stade na za Nyarutarama irambwira ngo nugera Nyarutarama uraburi hafi n'abarnya uramenye ntugeyo mbona gahanda gakomeza kazamuka kwa Rando irambwira ngo ntucaho wayo ahubwo inyurira hano icyo Rwandegisi ngo ngere Rwandegisi mu cyaro abariho banira mbariho mbanira amasanga Seremane wari igicumbu doda inkweto naho yanyakiriye anjyana kwitwa na Javena naho nandikiye amateka rero amavuta atsindagira amateka arahansanga mpita mva mu buzima bwa Kabutura Dominiko na Nyirahavuga Imana Liberata nari umupfumu ntera ikinyugura inambaza ryangombe ry'ababinga ryambutse amazi rya Nyundo data jewe nateye ikinyugu oya icyo cyaho niturahagira ntago mpagera ndahavuye ndasimbuka ayo mateka anyicaza ku ntebe hanyuma abakobwa banshaka ntabigize mu ruhare kugira ku rwego mpita ndambagizanya n'uwamurera Stefania none tubyaranye abana 6 abakobwa 4 n'abahungu 2 kubera Imana ayo nta mavuta nta kintu iyi mpeta rero dore nahangana yambariye ubonye nyambaye gutya wagira ngo irahendutse ariko impeta irahenze kugira ngo uzayigereho urugendo binyura wemererwe kuyambara ugenda uri confidence nta atari buguhagarike batarivuga bati wayambaye uti oya n'urugendo rurero musana ndagira ngo dusoreze kuri aya mateka wanyuzemo uri kumurikira neza ndakumva mushumba yitwa gusohoka kumva aho yite dusenga nama episode uko amateka nitwarangiza nama episode icyumweru gitatu zagaruka ntago nzagaruka ejo tuzagaruka icyumweru gitaha nene tugaruka ku cyumweru gitaha tuzaza ku ijambo rivuga ngo Imana iguhe izina rishya ritsikamira amateka turaritangaje icyumweru gitaha jye na musonera tuzaza tuzanye ubuhanuzi bwanditse mu byanditswe tuzasobanura uburyo izina ritsindagira amateka mushumba kugira ngo ngere ko gusohoka kumvaho unyemere mvuga aka kantu kamwe kandi ukavuga uhagurutse cameraman ntagahagurukiye ntago kakumvikana neza amavuta atsindagira amateka atsikamira amateka agukura muri sukuveri y'amateka ahantu wabitswe ahantu washyizwe akakuzana igihe atarakugaragaza ubukirwana n'amateka uzi ko nageze muri uyu mujyi wa Kigali ngakurikira abandi bagiye ku mbuga i Kanombe ku kibuga cy'indege nagerayo nkicaraho abandi bicara ku mbuga hejuru kumbe waricaraga bakakuzanira agatabo ka tarifu y'ibintu bigurirwaho birimo ibiryo icyo kunywa banzanira agatabo ngasomye nsanga harimo icyongereza kandi ntakizi ariko ndebera ku mafoto ndebye ku mafoto mbona ibintu bisukuma nk'isupu ndavuga nti n'ubundi nibyo bifite igiciro kigufiya byari 6,700 naho n'urusenda mpita nishyura mbere kugira ngo banzanire ya supu bayinzanira iriho akantu k'akayiko gatoya ariko banzanira n'agashashi n'agacupa bazi ko wenda nshaka nko kurusuka mu gacupa nkarujyana iwacu mu mahanga ntibari bazi ko ndi uwaho hanyuma jye mbonye kakayiko gato mbona katatuma nshira inzara mfata uruyiko runini rwara mba ndashye rwa rusenda kugotomera ngira ngo ni isosi nsanga rusenda umugu utujikamo kabiri ariko kuko narinze aho ubwiherero buba niruka vuba ngira ngo nge kubwiherero nshaka ukuntu narwana n'amarira nta muntu ndeba waratambukaga wakinjira uhageze urugi rukikingura hanyuma maze kwinjira gusohoka hari agakarita wakozagaho kugira ngo usohoke uzi ko ninjiye najya gusohoka simenye ko basohoka bakojeje agakarita kuva mu gitondo saa 3 nkavamo saa 2 z'ijoro amateka akinsikamiye ariko amavuta
y'umwuka wera amanutse Imana ishimwe. andenza urwo rwego mishurirwa kandi nsobanukirwa uburyo bwo kuba muri uyu mujyi wa Kigali kugera ku rwego iki gihugu kimenya musonera na MTN imenya musonera hanyuma mu gihe bashakishaga abasitari 7 bazwi muri iki gihugu kugira ngo bakore publicité ya MTN baravuga bati na musonera ni umustar uzwi mu mushake kandi nta dread ngira nta ganjanywa narihannye baravuga batumva nubwo utabyemera nta ndirimbo ugira ariko mana data wa twese we nuri umuhanzi tuzwi nuri umu DJ nta kintu uri ariko amateka ufite aragaragaza yuko uri umustar muri iki gihugu bahita bampamagara banyikubitira amafaranga ndarya banshira ku pankarite igihugu cyose kimbona mpagaze ntya umuntu wese urebye akavuga ati nguyu musonera kabutura ahita avuga ati ni umwana nabyaye kafurara ati ni umwana nabyaye kandi batemeraga ko mvukayo hanyuma tuvugana rero amavuta atsikamira amateka anyicaje no muri iyi biro amen kandi nubona umuntu ashimakunda ntuzagire ngo ni mibe kuko mibe ntizifata ahangaha ngo zifata ahangaha ngo zifata ahangaha ngo zifata aha ibi byose byitwa ingaruka zaho Imana igejeje ikora aya ni amavuta atsikamiye amateka angira ukundi ukunguka ndashimira Imana izina ry'iteka rihabwa icyubahiro mushumba twinjira mu mwanya wo gusenga ndagira ngo twibutse abantu ko amateka ari mabi amateka arakomeretsa amateka arababaza nk'uko ejo twabivuze amateka agira igisebe kibi uwakomerekejwe n'amateka ntaseka arashinyika ntaseka arashinyika amateka gukura mu bantu uramwenyura nuko umunyamateka se nta gitwenye cyo gutembagara agira iyo akabije agira nuko umunyamateka se nuko uniha ubwo yasetse ubwo yatembagaye nta mwanya afite nta mwanya mu rusengero kizakubwira umunyamateka bamwe ngo muhaguruke tubyina ati mubyine mwaje mwandike ibyifuzo mubyandike muracyafite umwanya byambwira abantu ngo abandika ibyifuzo baba batarabona Imana yavuga ati ukandika bandika amasezerano baba batarataganga ubundi ugifite amavamuhira ubundi urandika agenda zaba 12 ukabika mu kabati reka tubwire abantu ko hari Imana yo muri bikomere by'amateka hari Imana yo muri bikomere by'amateka hari Imana itsindagira hari Imana itanga amavuta atsindagira amateka atsikamira amateka kandi babyumve neza aya mavuta ni ibitangaza by'iby'Imana ikoze bikaza bigatsikamira ya mateka kandi icyo nashima Imana imaze gutanga ibimenyetso bitsikamira amateka si wewe wenyine ubivuga agira akantu bakumve si wewe wenyine ubivuga n'abari baragutsikamije ya mateka nibo bahindura ubwo Hamani yari arimo atambagiza umurwa Morodekayi ngo yakwepaga iwe kuko umwami yamwe ngo karitsiye zose zicemo bavuga ngo nguko uko bazajya bagenza umwami akunze kuba noneho ngo Hamani yatambagiza Morodekayi akajya mukatisha kwepa hatuye kugira ngo atabivuga ngo Morodekayi nyiramavuta rero kuko yaje aramubwira ati hose nuharangiza uca no muri uriya muhanda wacaga iwe imbere ya cyagitaho yari yakimana abantu bajya batumanikira ibiti byo kumanikwa arangije ijambo rikomeye ngo ubwo yamunyuzaga imbere yiwe aramubwira ngo rega wivuga buhoro ongera ijwi ubwo ngo nguko uko bazajya bagenza umwama kugira ngo aho umugore we wa Hamani aryamye mu cyumba yumve neza ko ari umugabo we uri kubivuga ageze mu rugo ukuntu yamushubije yaramubwiye ngo ubwo utangiriye gucogorera imbere ye uyu mwaka 2022 Imana igira ibyicogoreza imbere yawe
haleluya mushumba imana igira ibyicogoza mbere yuko ibisekura mbere yuko imanura amavuta aza kubitsikamira ibanza ibicogoza kuko nagira ngo mbibutse neza igihe Hamani yazengurutsaga Morodekayi inzandiko zari zigifite agaciro yego ubyibuke neza igihe Hamani azengurutsa Morodekayi ku ifarashi inzandiko zari zigifite iki agaciro ariko data yatangiye kuzicogorezaho abantu batare oya umva mushumba umva ukuntu yo 12:20 haravuga ngo imwaza amagambo y'abiringirwa abasaza ikabaka ubwenge ibikomangoma ikabisukaho gusuzugurwa ngibyo byose bikora igambiriye kudohora umushumi w'intwari nuvuga ngo abantu be ibabitsa ahantu icyakoze abapfundikiwe n'amateka ariko igihe cyayo haleluya kizabakura mu mateka abatsikamiye hanyuma amavuta atsikamira amateka abadekarara bimenyekane ko Uwiteka ariwe wavuze kera kandi akaba ari nawe nasohoje. Murakoze cyane, Imana ibaho umugisha. Nagira ngo mbibarize gato ntarasubiza ijambo kuko ndashaka gusoza. Mwakoze kuza mwemera mu kimwe rya jambo ngo Imana iguha amazina mashyashya, izina rishya tsikamira ibintu uvuze nge nemera nanjye nk'umwigisha wa Bibiliya nuko nta hantu nzi bari abagore barepeteye indirimbo baririmbye Dawidi. Hari repetition bose bakoze oya ntayo. Uwari ufite isafuriya, uwari ufite ikiyiko, uwari ufite inkono yarasohotse ngo Dawidi yishe inzovu. Urumva we ntacyo avuze. Ubu umunyamavuta ntakenera kwiyogeza. Cyo ashaka kubwira ahubwo abagore ngo barasohoka undi ati none se ati hasigaye iki. Ubwo bamuririmbye n'ubwame yabujyanye. Sawuli atangira kubera ko bwajyamwe ari abagore baririmbye gusa. Avuga ati ko mfite icumu hari yanibikije ariko ryafashe ubusa. Nagira mbabwire Imana ibampene mu gishateho ariko ngiye kubabaza ibibazo nka bitatu byihute kugira ngo abantu badukurikirana ko bagukunze banezerewe. Bambwira ati ndaryama nyumvise ikiganiro niba nibaza kukigeraho. Nkibarize ibintu bitatu. Ukiri muri ayo mateka watubwiye agera ku 9 ko nabisobanukiwe. Imfubyi, imbobo, ingangi, sohoka mu nzu, ara muri toilette n'ibindi byose. Utarakira gakiza muri wowe uwumvaga buri buzima buzavamo. Oya ugeraho gasa nabwo kanabwakira. Niki wiyumva guterira muri wowe? Ukuntu niyumvaga ubundi ubara bwakeye burije. Nibyo. Oya burakeye burije. Ikindi kitabaho by'amatariki ntubimenye. Kuko umenya itariki nukodesha uwa kabiri nuhemberwa ukwezi. Sinzi ibyo mvuze namubyumva. Niko biri uko niko biri. Abantu babiri bamenya amatariki nukodesha nuhemberwa ukwezi. Sinahemberwa ukwezi sinanakodesha. Wimvuna rero. Hanyuma rero umaze kwakira gakiza muri wowe wiyumvaga kibintu Imana nziko Imana mwavuganaga waye n'umuvuga butumwa baguha iminota 5 2 ayo mateka rero 5 ubwo nazamutse mu ntera mu buryo ndagira ngo gusenga ubwabyo habanje gusenga kuko utangira wicara ku ntebe ya gatatu ugasohoka utanasenze. Urumva umuyobozi akaza gusoza itanavuga ati namwe ubutaha muzazinduke tubaherewe ukaritema bagakoropo hari bagategura intebe uhari. Urumva ukicara ku ntebe ya kabiri ku murongo wa mbere urumva ni wahicara ukaza gushiduka ugeze n'ubundi ku wa 4 baza wimuka ugashiduka rundi bigera saa 8 wamaze kugera inyuma y'abandi ugeze ku murongo wa 4. Urumva ugeze ku murongo wa 4 noneho ukazageraho byibuze bakaza kuvuga ati kuko ujindutse gatatu reka asengera umwigisha. Ubwo rero kuguha gusengera umwigisha byonyine byabaga ari nk'igitera kuko ijambo wabagumaranye icyumweru waribwiririzaga mu isengero. Mana muri Yesaya handitse ngo urimo gusenga. Mata y'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana igice cya 3 kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ukabwiriza mu isengesho kandi ugasengera nabo umaze kubwiriza. Rero bakumva ivuta ufite
bakumva amavuta bakumva n'ijambo uri gusengeramo ubutaha bakaguha iminota 3 yo gukingura. Shimiye kandi sabi umugisha umushumba witwa Claude wampaye iminota 10 bwa mbere kuri ADPR Kiruhura. Imana muha umugisha Claude. Abanyakiruhura bose ndabashima abizi ko ariho wasangaga agasima kamaze gufatwa. Isi maze gufatwa ubundi twahuriraga ahantu ubwabo utarigisha bigahaniramo kandi kuva umutima uranyuzwe umusaza noneho kugira ngo twihute cyane n'amateka uretse gatoze rero uvuye kugusenga baguhaye 3 bakagukubita 5. Ndabyibuka umunsi mbwiriza ari ku cyumweru bwa mbere mbwiriza ari ku cyumweru ni kuri ADPR Kiruhura. Uwo mushumba arangije yumvishije n'ijambo nigishije bwa mbere ndaryibuka mu rusengero nicaye ku ruhimbi rirambara ikoti rya jambo rya nama bitabuza umuntu kwambara ikote karuvati burya abajenerali ngo bashyiramo n'amakaruvati murabyumva neza kandi imbere ariko sivuga abajenerali ndi kuvuga imyambaro ibibembe bitabuza umuntu kwambara iki ikoti. Ndarimanuka mu minota 10 ahita ambwira ngo none se ku cyumweru gitaha wabona utira karuvati urumva mbese uko abibona sinabona na karuvati yo kwambara byibuze nta karuvati byibuze ishati ndayifite ariko ikoti ryo ntiyigeze arimwe kuko numvaga nta yabonaga ko ntaribona. Wabona utira karuvati ku cyumweru kazaza ukigisha amateraniro 2 none uretse no gutira karuvati natiye n'ikoti. None ikibazo cya karuvati nayo waruzi ko ishati bayigabanya ariko ntawe ujya agabanya ikora. Nukwanga ikora ufunga iki gipeso cyanyuma kikahita ugifungira ahangaha uhita iki gikore kandi ubwo ahandi hose nisimuru warayigabanyije n'amaboko barayagabanyije ariko ikora ntawe ujya arigabanya. Amateka nafunzemo karuvati nifungira iki kirindi kiza hano. Nene ikoti naryo singe wari uryambaye niryo ryari rinyambaye ariko mvuga Imana ariko cyumweru arangije arambwira ngo uhereye umunsi wa none uzajya uhora wicaye hano ku ruhimbi. None ndacyahicaye Claude Imana muha umugisha abadiyakoni bo kuri ADPR Kiruhura mbasabiye umugisha. Umwarimu witwa Fayina wandambuyeho ibiganza aravuga tukwiriye kuba mwarimu Fayina Imana muha umugisha uburyo ntabona uko mvuga ntibagiwe umushumba nta mbabazi baratureze mwivuga buto bati bana bavuga gutya baravuga ntibavuga akuzajya ugakuramo uvuga sinzibagirwa umushumba umwe wambwiye ubwo bari bamaze kundubanura kuba umukuru w'itorero pasiteri ADPR abashumba b'itorero babonye ko nkuri kuba pasiteri muri ADPR Imana ibaho umugisha. Yaramamagaye arambwira ngo mwana wanjye singwamagaye ngo uze wigisha n'umusaza w'umushumba ngwamagaye ngo turare tuganira. Bakozi bitora abashumba bagwisemo ngo uzabe pasiteri ariko ntuzigere wambara ikote ritari ryawe. Tamubaza ngo umushumba ushatse kumbwira iki kukibuye aramubona nimbizi kuri bumbaze niteguye kugusubiza. Kumwe wabwiriza gukira umusore nkagutumira abantu bagakizwa abari kuzagumya umaze no kuba umudiyakoni nagutumira ukabwiriza kwa umaze kuba mwarimu nabwo nagutumira ugakomeza kubwiriza kwa n'ubu baye pasiteri uzakomeza uvuge Yesu ko wamuvuga. Izo nama z'uwo musaza n'uyu munsi izo zingejeje ahandi kubana n'ibana kuvuga Yesu ko namuvugaga udahindurwa n'ibihe. Nta gihe nzinjiramo ntaho nzagera hazatuma ntumwimerere wo kuvuga Yesu. Imana iduhana umugisha izina ritsikamira amateka. Akandi kabazo cya gatatu nkubwire ibintu urimo uyu munsi nuko ubona ufashwe uyu munsi wari warabihanuriwe warabitekerezaga se baragora kumva ari inzozi noneho urahita ubyuza n'igihuriramo icyo kibazo umaze kubikandagiyemo
satani iyo acase kugutera umusekuza ibyo wanyuzemo uyu munsi uhagazemo cyangwa bagukomeretsa bakwibutsa kuri imbobo kandi uri mu modoka. ubundi hari ibyo baguhanurira nabivuzeho hagati mu kiganiro uwandika amasezerano aba agifite amazu avamuhira nta bitubaho Imana itarabitubwiye ariko bitewe n'igihe urimo ntiwirirwe wandika ko ibi ndimo none Imana yarabimbwira ariko yabimbwira ni buzima ni ahubwo ngiye nkahita nyisaba ibirayi naho ndyama bati Imana ibyo umbwiye wabanje ukampa imvange naho niryamira ariko ibyo Imana yavugaga yarabisohoje nta jambo Imana ivuga ngo rihere ibi ndimo none rero maze kubigeramo ndibuka isengesho nasenze ni isengesho rivuga ngo Mana uzandinde kwibagirwa televiziyo amaradiyo aho nyuze ngo Pasiteri Theogene karitsiye ukuze umutoya Pasiteri Theogene abo mu mahanga abo mu Rwanda Pasiteri Theogene iyo ibyo bibaye mpereza Imana icyubahiro nkavuga ati ubwo Mana ufashe nejo uzongera ubane nanjye kandi ikindi sinzibagirwe ko nari mayibobo ndagenda nkasangira nabo nkagura ikigori mushumba nkaba nakavungura nkagasama nkanaze hejuru kugira ngo banyiyumvemo rero Imana izandinde kwibagirwa kandi sinzijya nibagirwa iyo muye n'abankomeretsa iyo muye n'abanca intege nibuka iby'Imana yakoze bikaza ari amavuta atsindagira atsikamira acecekesha anazibya amajwi y'iterabwoba hari amavuta anacecekesha akanazi stop umukozi wanjye akomeza niko Imana yabwiye Zerubabeli umusozi wari umuri imbere wa musozi we wiyita iki imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli ngiye kugusekura Imana isekura imisozi iri imbere y'abagaragu b'Imana batambuke iki Imana igiye kwisekurira ni ukugira ngo batambuke banezerewe Imana izi ubwenge kera wakoreshaga iminota 10 ukavuga ubutumwa kandi mu 10 abantu bakihana none baguha n'isaha nabwo Imana ikagukoresha abonye ko n'Imana ikorera mu gihe umuntu ari Imana ikorera mu gihe urimo niba ari mu minota 5 iguha iby'iminota 5 kandi bikagenda niba ari mu isaha ugeze mu rwego rw'isaha rero hari n'urwego ugeramo ntibabe bakiguha igihe ahubwo wewe nk'umuntu wanyuze mu ishuri rya Bibiliya nk'umuntu uzi n'igihe urimo ukamenya ibyo ugomba gushaka nk'umuntu wize homeritike nta kintu kiryoha nko kuba ufite icyumweru cyo kwigisha uri umwigisha w'icyumweru wateguye ingingo uyu munsi turavuga ingingo reka tube tugarukiye aha cyane reka kubaza umukozi bane nihuta gato Baptiste umukozi w'Imana umugabo ukunda Imana nzi cyane ukora Imana ugira ishyaka ryinshi cyane Imana iguma ndakubaza akabazo gatoya nta kibazo ubundi kuragura wabyize gute kuba umupfumu ni ijambo rimwe nibyo ubundi se wari umupfumu cyangwa wategaga umutwe byarakora nari umupfumu ufite umwuga kuko navukiye mu mateka akora ibyo bintu ubwo n'umwuga ariko warabisezeye n'umwuga nabikoraga nk'umwuga ariko nkabikora by'amaco y'inda nshingiye ku myuga iwacu bakoraga je nabikoraga nk'amaco y'inda none uyu munsi uravuga Imana ishobora byose ndavuga Imana ishobora byose ese ugiye wanyu muri quartier yawe za Rukumbere ntibakubona nk'umupfumu n'ubundi oya iyo bambonye erega aya mavuta iyo igihe cyo gukora kwayo cyageze ahindura amateka abantu bakibagirwa amateka wahozemo kibazo cya kabiri umaze kubengwa n'uwo mukobwa ntibuka amazina bite Mukamurenzi Chantal ubegwa n'amasaka ntibyashoboka ukaza kubona undi amplice w'i Kigali hafi aho ngaho akakwemera mu mutima watekereje iki nabonye ko ari Imana ikoze imirimo n'ibitangaza amen mbona ko hari amavuta atsikamira amateka amanutse kuri jewe kibazo cya gatatu niki cyakubabaje mu buzima bwo kudakizwa mu bintu byambabaje mu buzima bwo kudakizwa no gutinda kumenya Yesu uhindura amateka umaze gukizwa n'iki wanezerewe maze gukizwa ikintu cya mbere cyanteye umunezero n'ibyiza byo mu gakiza k'Imana gatatu kubura umukozi w'Imana utarabiherewe inshingano ariko ukorera Imana umuvolonteri uvuga ubutumwa kuri we ni bisobanuye iki kuri giye bisobanuye aho Imana izangeza
bisobanuye aho inkuye n'aho izangeza. uhuye n'umuntu wari umupfumu, uhuye n'umuntu wari mayibobo, uhuye n'umuntu ubabaye, unira ijambo wamubwira rimukomeza umutima. Ijambo namubwira rimukomeza umutima ni iri ngiri, ni ukwihanganira mu gihe urimo, hanyuma ugashakisha uburyo usanga abakozi b'Imana ubaye ukiri mu byaha, ukababwira ngo uhereye none ndifuza guhindukira, hava mu mateka y'ubuzima n'ibitekerezo narindimo, ahubwo mukanyigisha inzira ya Kristo Yesu. Hanyuma iyo bakurambitseho ibiganza bakakwatura amagambo akwegereza Yesu, umurimo usigaye ni uwa Yesu, kuko shitani ntaba kigufiteho uburenganzira. Imana n'umwana n'umwuka wera bikora uko bishaka ku buzima bwawe, amateka gahinduka. Ubwo amavuta akandagira iki? Amateka. Amavuta kandagira iki? Amateka. Iyi bayita tiyuti. Tawiza rase nemando wa. Murakoze ndabashimiye, nagira ngo nanjye mbasuhuze gutya. Dore nta mbabazi mwarebaga, nanjye banyereka batagira ngo sinari mpari. Ni nta mbabazi basuzaga, Imana ibaha umugisha. Ndi kumwe n'abagabo dukunda, nibwira ko duhagarana no duhagarana twese. Twegeranya barone. Aba ni abahungu banjye mu buryo bw'umwuka. Musonera, Imana iguhe umugisha. Abamukunda babwire nimero ya telefone kugira ngo mujye musuhuza. Tiyutingira inshuti zanjye zikomeye. Ngira urubuga rwitwa iriba ry'amatuza, nkagira icyo bita International Prayers Group, nkagira na Zoom na benshi cyane. Givugaho nimero kwa gusuhuza inshuti zanjye barakurikirana ibintu byose. 07 8 3 1 7 2 8 3. Iyo ni nayo iba kuri WhatsApp. Gisubiremo 07 8 3 1 7 2 8 3. Tebone yongera isubiremo 07 8 54 639 61 07 8 54 639 ukahita ujya no kuri YouTube ukandikaho Inzahuke TV, uba wahageze. Imana ibaha umugisha w'abakozi b'Imana mwese mubakurikirana, mubahamagara bagira inama, mubahamagara basobanura aho bamyabura burambuye. Murakoze cyane, katubasezereho. Murakoze cyane. Ubwo no mu cyumwe tamwa bivuze mwabyemeye. Murakoze cyane. Bye bye.